Nitwa Paul Rusesabagina. Ubu ni bwo butumwa bwanjye bwa mbere kuri mwese nyuma yo gusubira mu rugo. Maze iminsi 939 kuzimu muri gereza mu Rwanda. Mbere na mbere mbanje gushimira Imana, umugore wanjye n'umuryango wanjye. Ndashimira kandi buri wese wanshyigikiye kuva igihe nashimutiwe kugera ndakuwe. Harimo Amerika, umuryango umwe bw'Iburayi n'izindi guverinoma nyinshi, itangazamakuru, imiryango itegamiye kuri Leta, imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu, Abanyarwanda bagenzi banjye ndetse n'inshuti n'abantu benshi bakomeje gukurikiranira hafi ikibazo cyanjye. By'umwihariko nkeneye gushimira Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba zaritaye ku kibazo cyanjye. Nicyo cyakoze itandukaniro. Igihe Amerika yavugaga ngo ibintu bishobora gukomeza, u Rwanda rwemeye kwicara ku meza, mwarakoze kurengera ubuzima n'ubwisanzure bwanjye. Dusohoye iyi video ku itariki ya mbere y'imyakanga, ariwo munsi w'ubwigenge bw'u Rwanda, umunsi igihugu cyanjye kavukire cyabonye umudendezo kikava mu bukoloni. Ikibabaje ni uko uyu munsi nyuma y'imyaka 61 Abanyarwanda nta bwisanzure bafite. Ubu Abanyarwanda ni imfungwa imbere mu gihugu cyabo. Naharaniye uburenganzira bwa kiremwamuntu bw'Abanyarwanda na demokarasi mu gihugu navukiyemo mu buzima bwanjye bwose. Ariko u Rwanda ruyobowe n'ubutegetsi bw'igitugu budaha uburenganzira abaturage bacyo kandi butihanganira uwo ari we wese utavuga rumwe na bo. Guverinoma yagerageje kuncecekesha binyuze mu nzira za politiki, mu kungendaho no mu ihohoterwa kuva Filime Hoteli Rwanda yasohoka muri 2004. Ibi byarushijeho kuba bibi nyuma y'itariki ya 9 Ugushyingo muri 2005, ubwo nakiraga umudari ubwo bwisanzure wa Perezida wa Amerika. Muri Kanama 2020 bashyizwe banshimuse, nakorewe iyicarubozo ndafungwa kandi nkurikiranyweho ibinyoma bidafite aho bihuriye nanjye. Ntabwo nitabiriye urubanza rwanjye kuko byagaragaraga ko umwanzuro warwo wari wacuzwe n'utaraba. Nk'uko byari byitezwe, ntamijwe icyaha, nkatirwa igifungo cy'imyaka 25 muri imwe muri gereza mbi cyane ku isi, ikuzimu. Paul Kagame n'ubutegetsi bw'ishyaka rye Rwanda Patriotic Front FPR buyoboye u Rwanda bagerageje uko bashoboye bukose kugira ngo bacecekeshe burundu hamwe nanjye abanenga guverinoma yabo. Ibyo bakoze by'ukuri byeretse isi isura nyayo yabo. Barashimuta, bakorera iyicarubozo, bafungira ibinyoma, barica kandi bahimba imanza ziteye isoni ku bantu bose batavuga rumwe nabo. Nagize amahirwe gusa ko ntishwe, bitandukanye n'iby'abandi bantu benshi. Urubanza rwanjye rwarasakaye ku isi, ariko ndi umwe gusa mu bantu ibihumbi buri mwaka bagira ikibazo nk'icyanjye. Nizera ko ingorane zose uhura nazo mu buzima zishobora kukubera umwarimu niba witeguye kwiga. Ubunararibonye bwanjye muri Jenoside yo muri 1994 ni rimwe mu masomo y'ingenzi nize yamfashije kurokoka mfunze nabi mu myaka 2007. Gereza ishobora kuba ishuri usohokamo ufite impamyabumenyi. Icya mbere namenye ni uko
ibyatubaho byose ntidushobora gupfa umunsi wacu utaragera. Nizera ko ubuzima bwanjye bwarokotse kugira ngo nzababwire amateka yanjye. Icya kabiri, namenye ko itsinda rito ry'abantu bafite ukuri ku ruhande rwabo rifite imbaraga zo guhindura isi. Ndabwira leta zose ko tutagishoboye gukomeza kurebera ibintu nk'uko bisanzwe. Nta muntu n'umwe wemerewe gukomeza gufata bugwate abantu hirya no hino ku isi atabihanirwa. Nta wemerewe guhonyora uburenganzira bwa muntu bw'abatuye igihugu cye, kandi nta muntu n'umwe ushobora gutera ubwoba no kugenzura abantu ku isi yose. Amahanga azafata ingamba zo kubikubuza. Mu myaka hafi 30 ishize nibajije aho isi iri, ubu ndongeye ndabaza nti wasi we uri he? Wowe isi wararebereye mu gihe ibi bibera mu gihugu cyanjye, none ingaruka yabaye umubabaro wa benshi. Ibibera mu Rwanda ni nka apartheid yahoze muri Afurika y'Epfo. Ibi byamaze imyaka 40 kuko ubutegetsi bwa Afurika y'Epfo bwari bufite abaterankunga bakomeye, ariko nyuma y'igihe abari babushyigikiye babonye ko nta gaciro bufite. U Rwanda narwo rufite abaterankunga bakomeye, none igihe kirageze cyo kumva ko gukomeza gukorana narwo nta gaciro bifite karuta ubuzima bw'inzirakarengane. Nongeye kubashimira mwese kuba mwaramfashije kugaruka mu rugo. Nyamuneka nimukomeze iyo nshingano, mufashe n'abandi benshi mu Rwanda. Inzirakarengane ziri mu kuzimu, mu bihome bya z'amagereza, ndetse n'abandi benshi ku isi yose badafite ubuvugizi kandi badukeneye cyane. Murakoze.